tukimara kugera mu rwatubyaye ntababeshye pe ntabwo nari nzaho nahera ariko twakiriwe neza cyane kubera politiki nziza ya FPR inkotanyi itagira uwiheza nongeye kugarura icyizere cyo kubaho subira mu ishuri ndangiza ayisumbuye nkomerezaho na kaminuza ubu ndi umurezi mu ishuri rya TTC Mater Dei Mbuga ndabashimiye mu izina ryabo bose mwatumye mwagaruriye icyizere cyo kubaho tutibagiwe n'umushahara wa mwarimu uyu munsi umaze guhindura byinshi mu buzima bwe Nyakubahwa chairman w'umuryango wa FPR Inkotanyi njyewe kimwe n'abandi banyarwanda turabakurikira umunsi ku munsi mu mbwirwaruhame zanyu zinyuranye cyane cyane hari ijambo rikunda kunyubaka aho mugira muti nta muntu ushobora kuguha agaciro agaciro umuntu arakiha ndetse aho mutwibutsa ko nta muntu n'umwe udufite ideni ryo kudufasha mukaba n'umukandida wacu ku mwanya wa perezida wa Repubulika nitwa Nyirashyaka Asteri ndi umunyamuryango mu mparirwa mihigo za Nyamagabe nyakubahwa chairman wa FPR Inkotanyi mu 1994 nari nkibyiruka mfite imyaka 20 nigaga mu mwaka wa 5 w'amashuri yisumbuye nuko genocide yakorewe abatutsi mu 1994 iyobowe n'abayobozi b'icyo gihe iraba itwara abantu n'ibintu igihugu kirazima bamwe muri twe duhungira muri Zaire icyahoze ari ubu yahindutse Congo ubuzima bwo mu buhunzi bwari bubi pe bwari bubishye nta kizere nta cyerekezo na gito bwari bufite izahoze ari ingabo za FPR Inkotanyi mumaze gufata igihugu mugabuhora igihugu mugahagarika genocide mwarebye kure muri byinshi byashoboraga gukorwa mushyiramo gucyura impunzi nyakubahwa chairman wa FPR Inkotanyi ndagira ngo nsabe abateraniye aha ngaha bamfashe tubashimire kuba mwaraciye ubuhunzi mu bana b'u Rwanda tukimara kugera mu rwatubyaye ntababeshye pe ntabwo nari nzaho nahera ariko twakiriwe neza cyane kubera politiki nziza ya FPR Inkotanyi itagira uwiheza nongeye kugarura icyizere cyo kubaho subira mu ishuri ndangiza ayisumbuye nkomerezaho na kaminuza ubu ndi umurezi mu ishuri rya TTC Mater Dei Mbuga ndabashimiye mu izina ryabo bose mwatumye mwagaruriye icyizere cyo kubaho tutibagiwe n'umushahara wa mwarimu uyu munsi umaze guhindura byinshi mu buzima bwe Nyakubahwa chairman w'umuryango wa FPR Inkotanyi njyewe kimwe n'abandi banyarwanda turabakurikira umunsi ku munsi mu mbwirwaruhame zanyu zinyuranye cyane cyane hari ijambo rikunda kunyubaka aho mugira muti nta muntu ushobora kuguha agaciro agaciro umuntu arakiha ndetse aho mutwibutsa ko nta muntu n'umwe udufite ideni ryo kudufasha niyo mpamvu mereye ku byo nize ku mutware wanjye negereye n'abandi barezi hamwe n'abandi bantu mbagezaho igitekerezo cyo gushinga ishuri babyumvise vuba kuko ryari rikenewe cyane aho iwacu mu muryango wa Tare mu murenge wa Tare nyakubahwa chairman kubera imiyoborere yanyu myiza kubera inama n'impanuro muhora muduha umunsi ku munsi kubera umutekano wizewe cyane cyane
aho iwacu hafi ya Nyungwe ubu ishuri umwana Bright Academy ryarakuze twavuye mu bukode tugura ikibanza twubakamo ibyumba 10 by'amashuri twavuye kubana 25 ubu tugeze kubana 281 biga neza bagatsinda 100% ku buryo byazamuye ikigero cy'imitsindire mu karere kacu ka Nyamagabe twavuye ku bakozi 5 ubu tugeze ku bakozi 19 duhemba tukabishyurira imisoro nk'inkingi yo kwiyubakira igihugu ntabwo ari ibyo gusa kubera yuko abiga umwuga w'uburezi ribafasha kuwimenyereza turifuza ko irishuri ryacu twarigira icyitegererezo ku rwego mpuzamahanga rikava kuri primaire rikazamuka rikagera kuri secondaire rikazagera kuri kaminuza turi kumwe namwe tuzabigeraho nyakubahwa chairman umuryango wa FPR Inkotanyi reka nongere mbashime kubera ko mwaduhaye igihugu cyiza twebwe abambaye iki kirezi turabizi ko kera de ese ndebera nawe iki gihugu nagarutsemo nkagahuriramo ubuzima ngashaka nkabyara abana banje bakaba bari gukurira mu biganza byanyu nakinganye iki Banyarwanda mureke mbibutse iki kera ntabwo abakobwa bashoboraga kwiga nubwo bari kwiga ntabwo batinyukaga amasiyanse ariko uyu munsi abakobwa bagarya amasiyanse baratsinda kuko bashoboye muri bo harimo nabanje imfura yanje iri kwiga muri medicine bucura muri bo aherutse guhembwa na nyakubahwa Madame Jeannette Kagame nk'inkubito y'icyeza arangije amashuri abanza ndashimira umutware wanjye twazanye yicaye hariya kuko nawe ni he for she soza nyakubahwa chairman mbabazwa cyane n'abanyarwanda banze kuva kwizima bakaba bakizerera hirya no hino ku isi nimureke mbahe ubutumwa muri mubiki Where are you? Où êtes-vous? Muko wapi? Please come. Nimuze tubahakazi twiyubakira igihugu dore u Rwanda rwatubanye ubuki. Soza nyakubahwa chairman. Uwavuga ibyo mwatugejejeho bwakwira bugacya. Ariko reka mbihagarareho mbizeze ko njyewe n'intore za Nyamagabe ndetse no hirya no hino mu gihugu kuri 15 z'ukwa 7 inkoko niyo ngoma tukazinduka tukabahundagazaho amajwi 100% gahunda ni igikumwe ku gipfunsi umukandida wacu oye